Kristo akuzwe bavandimwe, kuri uyu wa kane tariki ya munani z'ukwezi kwa karindwi, amasomo tuzirikana irya mbere turayisanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 44 19:21, tugataruka 29 ndetse kugeza no ku mutwe wa 45 5. Ariko ubu ngubu iyo bimeze bityo, nakugira inama ko usoma umutwe wa 44 wose ya 45, kuko nibwo ushobora kumva neza igitekerezo kibitse muri iri somo ry'uno munsi. Ivanjili ya Matayo, umutwe wa 17 kugeza kuri 15, mu gihe Zaburi yo 104 itubwira ngo nimujye muhora mwibuka ibitangaza by'Imana, ibitangaza Imana yabakoreye. Wambwira rero ngo mbuge muri make amasomo y'uno munsi, navuga nti Imana itwohereza imbere yayo kugira ngo tuyifashe gukiza isi. Hari ubwo inzira inyuramo tuba dusa nk'aho turi kuzisobanukirwa, ndavuga inzira itunyuzamo ituganisha mu butumwa. Hakaba n'ubwo wibaza niba Imana ihari cyangwa se niba wenda yabyibagiwe cyangwa se niba wenda ya uko butumwa ari ahari ari nka se ikiba ubwo uri kubwikorera. Ariko turabizi ko Imana ica imirongo igororotse ikoresheje imirongo igoramanze. Ikindi ariko umunyarwanda yaravuze ngo umwanzi agucira icyobo, Imana yo igucira icyanzu. Hari ubwo ushobora gutekereza ko ari icyobo uri kunyuramo, nyamara muri cyo Imana ifite umugambi wo kugeza mu cyanzu, hamwe kikazahinduka wenda n'ubuhungiro bw'abandi bene wanyu. Wenda yibwira kucishe bugufi ko birangiye, kandi nyamara bigenda bihinduka inzira y'umukiro. Niko byagendekeye Yozefu mwene Yakobo. Turazirikana ukuntu bene wabo bamugurishije, nyamara agiye kwimenyekanisha ngo ababwire ko ari we Yozefu, nyuma y'inzira zikomeye cyane yaciyemo, imirimo ikomeye yaciyemo, nyuma akaza kuba umuntu ukomeye kwa Farawo. Amaze kwimenyekanisha arababwiye ati ndi Yozefu umuvandimwe wanyu, wa wundi mwaguze mu misi mwagurishije mu Misiri. Nimushyira agahinda kandi ntimubabazwe n'uko mwangurishije. Ni Imana yanyohereje imbere yanyu kugira ngo ndamire ubuzima bwanyu. Ni Imana yanyohereje imbere yanyu kugira ngo ndamire ubuzima bwanyu. Hari abantu bagiye bagira ubuzima bujya kuba nk'ubw'uburara, turakabona nk'iwabo akajya mu mahanga za Tanzania, za Uganda, za hehe, amaherezo akaza ari wihinduka ahubwo irembo ryo gushobora kwakira abandi cyangwa se gufasha abandi. Abo bavuga wenda ko yararutse bajya kubona ukuntu ahubwo niwihindutse wo kubagirira neza. Hari abandi bantu bagirirwa nabi n'imiryango yabo n'abavandimwe babo, nibakugirira nabi bakagucaha guhakato icishikire, amaherezo uzakura. Kandi nukura ntuzigere ubitura nabi bakugiriye, ahubwo ugiye n'ikigero ukabona bari mu kaga uzabatabaruta nababwira uti ariko mwangize gutya mwankoreye ibi n'ibi bite byanyu. Niba n'umuntu yakugiriye nawe ukabona ari mu kaga, genda umusure, ntunamwibutse ibi yakugiriye, kuko burya muri iyi si ngo nta muntu uzabivamo atishyuye. Niyo mpamvu uwagira neza yakugorora n'Imana yaneza akigorora n'abavandimwe be, kugira ngo abangaba bene Yakobo n'urugero rufatika. Ariko natwe dufite ingero buri wese zifatika ashobora kubona z'abantu bihenura ku muntu wenda bakamushyira ku ruhande, amaherezo ajya kureba ugasanga ahubwo wa muntu ntibihindutse ibuye ry'insanganyarukuta ya wa bandi bagiye bamugana akabakira nta mujinya, nta nzika, nta bugizi bwa nabi, aho bakishimira kongera kubona abavandimwe be, shimira kongera kubona aho bashobora kuganira no guhuza ururimi, akishimira abo bashobora kugira aho bahurira hamwe. Ibyo rero ni ubutumwa Imana yoherejemo Yozefu, bigaca mu nzira kenshi atumva, inzira z'amayobera n'imisaraba myinshi
kandi nyamara amaherezo akazahinduka ibyishimo bya benshi kubera nyine ko niba uri hari ikintu uri gucamo kigasa nk'igikomeye aho kwijujuta no kwibona ujya uvuga uti Imana irabizi Paul mutatifu ati byose bigwira neza abakunda Imana icyo uri gucamo cyose iyo uvuga ngo nta gishobora kumbaho na kimwe Imana itakizi ubu n'ibi ngibi irabizi kandi ifite ukuntu izabigenza kugira ngo bihinduke ibyiza wowe singiza Imana gusa singiza Imana niba utanabyumva singiza Imana ku biri kuba singiza Imana wenda ku nzira uri gucamo zikomeye singiza Imana yenda ku byago uri kugira kuko burya Imana ibifite ukuntu ishobora kubihindura nk'umugisha wowe icyo gihe ntabwo ubyumva abwiye kigeze uravuga uti burya bwose ubu ibintu wari umugambi w'Imana usubiza amasima tugashimira Imana ngiye tutamenye burya ibintu by'ingirakamaro Yesu hari ibyo atubwira atubwira ko ubutumwa agomba kutwoherezamo ari uwo kujya gukiza isi kugenda tugakiza abarwayi tukazura abapfuye ab'imbere tubagahumanuka kandi na roho mbi zikirukanwa kugira ngo ufatire urugendo rwo kujya gukiza abandi no kubazura bisaba ko ugeze ahantu ho kwemera Kristo ko ari we nyagasani ko ari we ugutwaye ikintu umuntu ahangaye gikomeye nuko abangaba bagiye mu butumwa bazi neza ko batumwe ntabwo ari ubutumwa bihaye ubwabo ya baratumwe niba batumwe rero ikigaragaza nyine ko batumwe kandi ko babyishimiye nuko bagomba kumvira amabwiriza ubatuma ari kubaha ubutumwa natwe twahawe buri wese mu Kristo burya wabatirwa gukomezwa ubutumwe yarabuhawe gukiza abarwayi cyane cyane abarwayi kuri roho burya umukiro ushobora guha umuntu ni ugushobora kumuha imbabazi yarakugiriye nabi burya ubukijije umurwayi warembye kuko umuhaye kuzuka no kumwereka ko afite agaciro kangana n'akawe n'indwara nyinshi turabizi za roho z'umubiri zikifatira kuri izo ndwara za roho akwezo bishobora gushegesha umuntu rero umuntu umuhaye amahoro ukamwereka urukundo burya uwumukirije bidasanzwe ntabwo ari imiti imbere na mbere ikiza ikintu cya mbere ikiza ni uburyo umuntu yakirwa n'undi tekereza rero nyine wakiriye umuntu wakugiriye nabi ukamwereka ko nta muti wamumufitiye burya uwumukirije rwose abantu benshi kino gihe bapfuye muri roho kuko banze Imana bakayishyira ku ruhande biruka cyane cyane ku bintu byo muri iyi si ku buryo Imana basa nk'aho bayibagirwa aratubwira hera ati nimuzura abapfuye nyabune nimubabwira ko ngiye Imana yabo nkiri kumwe nabo kandi ko mbakunda kandi ko mbifuriza ibyiza ibibembe n'ibyaha ibembe ibyo bidwara bidakira abantu benshi bagendana Yesu aratubwira ngo abo bose tubasengere kandi dushobora ububasha afite arabuguha iyo umwemera ahasigaye nawe ugasigara ubikoresha twirukaneho n'amacakubiri mu bantu izo roho mbi rwose zishire mu bantu biri gusa kuzirukana agomba kubanza kuba nyina wobwe ayo macakubiri nta ruhara mufite tubwira ati mwahawe ku buntu nimutange ku buntu Imana yaduhamagaye ku buntu yaduteye ku buntu yaduhaye ingabire zayo ku buntu yaduhaye ibintu byose ku buntu niba twarahawe ku buntu rero natwe tugomba gutanga ku buntu igishimisha aravuga ati ntimugire ikintu na kimwe mutwara biratangaza Mateo aratubwira ngo habe n'inkoni cyangwa inkweto kugende nta nkweto mugende nta nkoni abandi bavuga ati mutwaze inkweto mwitwaze inkoni aho turabuka ku ivanjiri ya Matayo niyo vanjiri ivuga ikintu cya radicalité de l'évangile ivuga gusiga byose wakurikira Yesu Kristo iruka nyine ziranga ingo z'abahire hahirwa noneho nuko tubwira ngo niba ukurikiye Yesu Kristo wigira ikintu na kimwe mu gihe yakohereje mu butumwa ushyikirizaho kindi uretse we ubwe wenyine nugenda witwaje ibintu kandi witwaje amafaranga witwaje ubango bya bintu uzabigira security yawe uzabigira ibintu bishikamiyeho wumva ku butumwa aho ngaho bushingi ariko iyo uhagurutse ari nta kintu na kimwe utwaye nyuma Imana ikajya gukoresha ibitangaza
niho nyine uburangije wa mugambi wa nyagasani Yesu, kuko ntago wabishyikirije imbaraga zawe cyangwa ubushobozi bwawe, ahubwo uri kuvuga ngo Mana niwe unyohereje, nawe ugomba kumenya uko ndiho, ugomba kumenya n'uko mbaho, ujye ukora ibitangaza byawe. Ijambo ryawe ryemerwa atari ukubera ko ndi igihangange. Ibi ngibi arabishobora kuvuguruza kino gihe usanga abantu hamwe na hamwe nyine bavuga ko bakorera Imana, ugasanga birunzeho imodoka, birunzeho ibidege, birunzeho ibizu, birinzeho ibifaranga. Abantu bari gukorera Imana cyangwa bari gukorera isi n'ibyabo byose bihita. Ndi nk'icyo ni ikindi kibazo. Yesu aratubwira ko tugomba kugenda mu nsisiro ahantu hose abatwakiye, tukagumana nabo tugasangira. None akatubwira ngo nihagira umugi uzanga kwakira ubwo bukungu intumwa z'Imana zitwaye, ngo ku munsi w'imperuka Sodoma na Gomora bizadohorerwa kurusha uwo mugi. Birumvikana, Sodoma na Gomora byabayeho mbere y'uko nyagasani Yesu Kristo abaho. Niho bakundi Yesu ashobora kutubwira ati mwebwe abamenye abakurambere banyu batigeze bamenya ariko bagakurikiza amategeko y'ubutabera y'umutima wabo, abo ngabo ku munsi w'imperuka bazadohorerwa kurusha abari baramenye ariko bakankera ishoti ntibanyakire. Twebwe rero abakiriye nyagasani Yesu Kristo, twakiriye n'intumwa zayo ze, dufungure imitima yacu, ariko cyane cyane dukore ku buryo ubuzima bwacu twumva ko aho uri hose no mu byo uri gukora byose hari ubutumwa urimo, hari ubwumva, hari n'ubwo utumva, ariko ikinze ni ugahora ufunguye umutima nka Yosefu, kuko igihe kiragera bwa butumwa Imana ikabuguhishurira kandi ikabwirangiriza. Imana ibaha umugisha.